Aramutse ute? Sinumva se umuzi ni Fred. Numvishe ngo yinjiriye igisoda aho ngaho iwanyu. Agenda agikora ariko agikora azi ko yishe se. Ubimubwire ko se yahwereye. Ntereza hano kugura. Se yahwereye icyo gisoda cy'umuvumo, igisoda cy'umuvumo. Umwana muzehe yagurishije utuntu twe twose akatwimaraho ngo ari kweskoroka muzehe ngo muzehe ngo ari kumwishurira ishuri. Muzehe agurishije iyo bwabaga inzira zari zirimo intambara imeze kuri yagenda gura inzira paka agezimo ngo aje kwiga. Ageza dutesheje umutwe araducanganyikishije umuryango muzima. Yatangiye kwambikira ku byangombwa by'abandi dukoze iyo bwabaga tumwishuriye bamwirukanye mu Rwanda nduzi ko bari bamwirukanye kubera kwambukira ku byangombwa by'abandi n'urumogi rwinshi amaze kuruhaga ntagire discipline mu mupaka. Cyo gisirikare cyanyu kitagira training sinzi ko ari cyo azashobora ngira ngo umunsi umwe azatumura urumogi yamaye pupera amasasu yo mu mutwe. Ageze muri Kongo mwishura inzameza ncishije amamatera mu mazi ncishije ibiki kugira muzehe atazikubita hasi ngo tuzi ko turi kugirira neza muzehe ko ngiye sinari gukora ibyo bintu mbikorera uwo mwana kuko uwo mwana ni umuindiscipline n'intera hamwe hagarariye izindi anigenge mbona babeshera muzehe atashobora ko yarabyaye iyo ntera hamwe kuko twese muzehe aravuga tugatuza ariko uwo mwana niwe nabonye mwana uteye ubwoba yatangiye kumbwira iby'igisirikare ngiye kera yakusaba amafaranga ukamubwira ngo esho ngo nutayohereza none andanya mu gisirikare. Cyo gisirikare cyanyu kigende kiyamuye cyangwa jarara yiba. Ariko umuntu wantunguye mu bantu bose nanatinye kurenza abandi bantu mugani wa Muramira ni Nyamujarete neretse Shizirungu akaza kwinjira igisoda aho ngaho Nyamujarete areba akemerera uwo mwana Nyamujarete ntanabanze ngo nampamagare akakijugunyamo umwana wari uri mu ishuri ari kwiga baramwishyuriye. Espe no guhahira abana bikamunanira akishyurira uwo mwana ishuri uwo mwana yarangiza agatamo Menerivara agati ibintu byose akirukanka akinjira igisoda ziko mugani muzehe ari waduhaye voice ngo bamaze bose ngo abaze hamwe nabashiki be nibiki byose ngo bamaze gufisha abantu 11 muri iyi ntambara azagenda arwana ubwo muyomba atarwanya urwo makanika yasize Shizirungu agenda rurwane kandi azafata igihugu. Ngewe kubwanjye bitewe n'urupfu uwo mwana yishe muzehe bitewe n'umubabaro uwo mwana yahaye muzehe yabaga nk'akazarendo kakitombokeje kagahita kamunsaturira umutwe ngewe TikTok hapana kwiza kamucisha hirya no hino kandi ayo manyanga mwirirwa mukorera aho ngaho mufata abana batakoze training bakabahereza teni umunsi uzabumwe ntuzabibiri umunsi uzabumwe ntuzabibiri ufite ubwenga mufata mujyana aje kuri training cyanzu twebwe niyo mwana yakora iki nta uri buve kwizima niyo banavuga ngo bamugarure nta n'urugo rw'umuntu yaninjiramo iyo ntera hamwe yarangije kwica muzeru mu rupfu agenda bamujyana icyanzu agenda akora training naho kujyanyuza umuntu mukamukubitamo teni deja atangiye kohereza abantu amafoto ahetse imbunda ahetse teni yakoreye training kwandi icyo ni igisirikare cyitwa ngo iki cy'amabyi cy'umwanda bagiye bavuga Kagara ngewe ndakagara official wa muhungu wo muri Kenya yaravuze ngo nakagara official ngiye ngira ngo mpagarariye utugara mu gihugu mana ira bintu byambabaje Nyamujarete yambabaje kurenza abandi bantu bose amagambo ejo yansubije uwo mwana yaramubonye naranamumweretse nataye umutwe ndi kumushakira ibyangombwa abana banyu baryamye mu ngo zanyu bari kwiga aba bandi nibo bari bwinjiza igisirikare sheri impereza zanijipo yawe bajye babasheta imbere yaba bari bambabaresha izirungu bakamuntegera imbere bakamumena hari nubwo akanyana ari gusara ngo araza gusaba aho ngaho bamujyana icyanzu ngewe yaba bamujyanaga bagahita mukubita urw'umutwe imbere noneho kugira ngo yemere umuvumo muzehe yapfuye amuvumye akazabura n'uzamushyingura uwapfuye wambabaje wari imfura utaragira gukwasa n'iyampoze naho iyo mbwa umunywara umogi utazi no kwimenaho n'amazi utazi no gukaraba ngo yapfa ngo abantu bahungabane imbwa
mana nangaga Abanyamurenga ariko noneho nabikubye Uwiteka Nyiringabo azambabare sinzagira naho nongera gura n'Umunyamurenge mu buzima bwanjye urupfu bishe muzehe Imana izarubakubira inshuro 800 urupfu muzehe hapfuye umubabaro muzehe hapfanye agahinda muzehe hapfanye muzehe hapfishije abantu 8 muri iyi ntambara muzehe hapfishije abantu 8 Dabani uwo yarasiganye yagurishije udupfura gurisha duhenagurisha dukoko ngo yige muramuro Kristo ngo nawe najye mu gisoda aho makanika yasize arugejeje agenda arurangiza uwo yo imivumo mama yamuvumye uwo ntazarenga ngomo umunsi batangiye kumanuka uwo ntahazarenga uwo amasengesho ya muzehe saa 9 z'ijoro za muzehe warazizi saa 9 z'ijoro muzehe harira hasoni abagabo b'Abanyamurenge batagira umutima bahaza amagara yabo bari gufata igipfu kitazi naho bakandira imbunda bakagiha imbunda bakagihatema bakijugunya mu bwato kikagicyanzo kikajya gukora training ariya ntago wisize mu maso shiri cyaba bagiha imbunda kikajya gukora training kikagenda kikajya muri nora bakagihereza training bakamukubita urwo rumugi bakarumukuramo bakamukoresha umwitozo akajya gukora igisirikarazi arabesha araba muri Bukavu aratwarira iyo mbunda muri Bukavu ariko nashizemo umwuka no kwa bya Mungu n'ingero bikanga nakanyaramanuka kajya kwa Makenga kanya nawe yarwane M23 ibyo abantu babeshya ngo bakunda icyama iwe yarwane M23 mbere ko nta nundi muntu urayitekerezaho mu bwoko bw'Abanyamurenge yafunzwe imyaka 2 Kinshasa aryama kuri sima kubera M23 aramanuka no kwa Makenga we ntabwo akomanga bamanukana izo ngegera bazijyane zijye kuri training bareke kwambika umuntu imbunda utarakora training utazi naho bakangasha ya muzehe saa 9 z'ijoro za muzehe warazizi saa 9 z'ijoro muzehe harira hasoni abagabo b'Abanyamurenge batagira umutima bahaza amagara yabo bari gufata igipfu kitazi naho bakandira imbunda bakagiha imbunda bakagihatema bakijugunya mu bwato kikagicyanzo kikajya gukora training ariya ntago wisize mu maso shiri cyaba bagiha imbunda kikajya gukora training kikagenda kikajya muri nora bakagihereza training bakamukubita urwo rumugi bakarumukuramo bakamukoresha umwitozo akajya gukora igisirikarazi arabesha araba muri Bukavu aratwarira iyo mbunda muri Bukavu ariko nashizemo umwuka no kwa bya Mungu n'ingero bikanga nakanyaramanuka kajya kwa Makenga kanya nawe yarwane M23 ibyo abantu babeshya ngo bakunda icyama iwe yarwane M23 mbere ko nta nundi muntu urayitekerezaho mu bwoko bw'Abanyamurenge yafunzwe imyaka 2 Kinshasa aryama kuri sima kubera M23 aramanuka no kwa Makenga we ntabwo akomanga bamanukana izo ngegera bazijyane zijye kuri training bareke kwambika umuntu imbunda utarakora training utazi naho bakanda ngo bagiye kumutega Abarundi ngo azamanuka ajya mu Minembwe azajya mu Minembwe ariko twese twashizemo umwuka